Ese wigeze wumva indirimbo ikagutera kubyina ariko ikanagutera kurira icyarimwe? Hari umuhanzi wakoze iby'isi itari yariteze, yitwa Stromae. Tugiye kureba amateka ye, intsinzi ye, ibyamubayeho nyuma y'ubwamamare bwe. Ni umugabo wahinduye umuziki ariko akabura amahoro ye mu mutima we. Naho njye ni Fiston Uwimana, ikiganiro ni Imbumbe Knowledge, mutegurirwa nanjye nkakibagezaho binyuze ku Mbumbe Knowledge. Ubumenyi buhindura ubuzima. Kora subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo n'abandi babashe kumenya. Stromae, amazina ye nyakuri yitwa Paul Van Haver. Yavukiye mu Bubiligi mu 1985. Ise ni Pierre Rutare, akaba Umunyarwanda, naho nyina ni Miranda Van Haver, akaba Umubiligi. Se yapfuye muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, Stromae akiri muto. Ibi byamusigiye igikomere gikomeye bituma agikurana. Gusa Stromae yatangiye umuziki, atangira akora mu matsinda mato. Izina Stromae rikomoka kuri maestro. Nubwo atizerwaga cyane, yakoraga afite intego ikomeye. Bityo Stromae aza kuba umuhanzi, aba n'icyamamare ku isi, kugeza n'aho buri wese amwumva mu matwi ye akumva ni Stromae. Stromae, ishyamba ry'intsinzi ye: mu mwaka w'2009 yakoze indirimbo ayitwa Alors on danse, imugira icyamamare ku isi. Yakomeje gukora n'izindi, akora Papaoutai, Formidable, Tout le même, akora n'izindi zitandukanye. Gusa izi ndirimbo zari inkuru z'ubuzima, si entertainment gusa. Yari umuhanga cyane mu kuvanga amarangamutima ndetse n'umuziki, ariko yahuye n'agahinda gakabije, depression y'igitutu cy'ubwamamare, bituma afata akaruhuko. Gusa nyuma gato yaje kugaruka. Yagarutse afite imbaraga nshya n'ubutumwa bwimbitse, atwigisha ko ubuzima bwo mu mutima ari bwo bukomeye cyane kurusha fame cyangwa icyubahiro ndetse n'uko abantu bakubona. Stromae si umuhanzi gusa, ni urugero rw'umuntu wahinduye ubuzima bwe, akababaro ke akabihindura ubuhanzi. Jye Fiston Uwimana, ubumenyi buhindura ubuzima. Wowe se Stromae yakwigisha iki? Niba ushaka kumenya ibindi byinshi bitandukanye, kora subscribe kandi ubinyuze muri comment usangize na mugenzi wawe. Ubumenyi buhindura ubuzima ni ku Mbumbe Knowledge.